Aha tuhafite imashini yanze gukora, ni zimwe zicagingwa, zimwe ntoya umuntu afata agacomeka kuri cagi iyi ngiyi isanzwe ya icaginga na telefone. Twagerageje turayatsa ntikunde, yanze kwaka. Ubu tugiye kureba ikibazo yaba yifite. None ahangaha dutangirane paka bishoje umenye ngo iyi mashini ni iki gituma idakora, nawe nibiba mbere yuko ujya mu bindi bintu ubyiteho, umenye ngo imashini yanjye ikibazo cyabaye ni iki ngiki byibanze. Niba ari bikomeye ubijyane kuba bishoboye, ariko bamaze kumenya ikibazo ngo kiri hehe. Hari ukuntu ubona ikintu cyawe kigize ikibazo ugahita ujya kugikoresha ako kanya utamenya ikibazo gifite, bakakubeshya, gahura yenda n'umutekinisiye akagushuka akakubeshya akakubwira ngo iki kintu cyapfuye ibintu bikomeye, wenda ari n'akantu koroshye, ari n'agatsinga kaba kacitse, cyangwa se ari nk'akantu nyine ubona katagorana. Ariko iyo wamaze kumenya iby'ibanze ku kintu cyawe, nibwo umenya neza ngo ndakoresha cyangwa se bimeze gutyo. Rero iki nicyo cya mbere ngiye kubanza nkakwereka, tukareba se iyi mashini yacu yogosha byagenze bite, ni iki gituma itari kwemera kwaka kandi nayishyize ku muriro ikora nkayikuraho, najya kuyikoresha bikanga. Reba iyi video paka igeze ku musozo, uramenya neza ikibazo ngo kirihe. Tumaze kuyifungura, dore ibiyigize igizwe n'agapulakete gatoya karimo udusiriko turenze tubiri n'utundi twuma tugiye dutumye ikora no kugira ngo itindane umuriro. Ikibazo cya switch nta kibazo kirimo, ndabona ko muri switch hariya hayatsana akanayizimya nta kibazo kirimo. Tugiye kureba ibintu by'ibanze byose bishoboka. Kigaragara uyifunguye nta kibazo kiri guhita kigaragara. None ahangaha aho yakabaye yaka ntibikunda. Reka turebe noneho munsi muri batiri enda ikibazo aho kiri. Wasanga yenda ari na batiri, ntabwo twakirirwa tugerageza ku bantu babizi neza, tubanje kumenya ngo bimeze gutyo. Wowe ikintu cyawe ugifungura neza, ukareba yuko woroheje mu kuyifungura, warangiza ukareba uburyo bwose ko nta gatsinga kari bucike, ukareba yuko nta kacitse mbere. Noneho wabona ibintu by'ibanze byose byanze, ugashaka batiri imeze kimwe n'iyo wakoreshaga, cyangwa se ugakoresha ya cagi yawe n'ubundi wakoreshagaho umuriro, ugacomekaho ugasuzuma ukareba. Twebwe ubu turi gusuzuma dukoresheje batiri imeze kimwe n'iyirimo hano, itanga umuriro umwe. Ntabwo wakibeshya ngo ufate batiri ifite ubushobozi burengeje ubw'iyo wakoreshaga cyangwa se cagi yayo. Ukoresheje cagi yayo birakunda, kuko umuriro wajyagamo ibyuma baba barayihaye biba bijyanye n'iyo cagi, byo birakora. Ni ukuvuga ngo rero niba ikibazo kijyanye na batiri, hano tumaze kubona yuko ducomeka iyi batiri ku ruhande, tunoza tukaka, kari agataburo kayo kakaka bigaragaza yuko iri kuwakira umuriro. Ni ukuvuga ngo rero tugiye kureba ngo ikibazo ni iki. Nimba ikibazo kuko ari batiri, tugomba kubirebera ahangaha. Ubwo agatare kari kwaka, batiri yayo bwite nta muriro urimo. Ni ukuvuga ngo nimba nta muriro urimo, ikibazo ni iki? Ikibazo ni batiri. Ese batiri
turayishitura yake, cyangwa ikibazo ni batiri turayihindura indi. Nimba nta bushobozi dufite tuba tuyibitse, dushake ubushobozi tugure indi batiri. Iyi ngiyi ni batiri nari nifashishije ariko si yayo bwite, nubwo bikora kimwe nayo umuntu ashobora kuyishyiramo, ariko umuriro bishobora kuba yenda bitanganya imbaraga, ukaba wajya ushiramo vuba, ariko iyayo bwite yakora igihe kirekire. Ni ukuvuga ngo ikintu gikurikiyeho tumaze kumenya ni uko ikibazo ari batiri. Biragaragara yuko umuntu acomeka amenyo y'iyi mashini akikaraga bitewe n'uko umuriro uri kuba wabonetse muri iyi batiri. Bivuga ngo ikibazo ni batiri. Ni ugufata iyi batiri, urabona ko ari kimwe, ikajya muri iriya ikavamo. Bivuga ngo iriya batiri irimo yashaje, cyangwa se yagiye ku muriro, yakira umuriro urenze ubushobozi bwayo kubera gutindaho irangirika. Birasaba kugira gute, kuyikuramo hakajyamo indi. Ni ukuvuga ngo urabona ko taburo yayo iri kwaka, igaragaza yuko umuriro koko uboneka, ariko wakuraho kongera ikazima kubera ko iriya batiri yindi iriho nta muriro washizemo. Twanagerageje kuyishyira ku muriro ntiyawufata. Iramutse ari ifata umuriro, wenda rero ikibazo cyo gukonoza iyi batiri yakayongereye ikabonemo akariro ko kuyatsa, ariko dore ntibishoboka. Ni ukuvuga ngo rero ikibazo ni batiri. Mu kanya tugiye kuyihindura, ni gahunda.